Kirisito Mana y'Imana Sabato, Imana ibaha umugisha. Igihe tugezemo ni icyo kugendera hamwe babiri babiri. Nibuka neza cyane igihe abigishwa ba Yesu bagombaga gukiza indwara, bakirukana abadayimoni benshi cyane, ko ari umurimo ukomeye Yesu yabohereje ari babiri babiri. Imana itugirire neza cyane. Amen. Niko neza, uyu munsi yadutumye ngo tubwize turi babiri. Tugiye kwigana amagambo avuga ngo zana itafari. Yewe rwose ari itafari. Reka tubanze dusenge. Data twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'icyubahiro, uduhere umugisha aha hantu mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi turibanda ku isomo riboneka mu Rwa Kabiri rw'Abami, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Reka Mizero Jije ahadusomere. Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati: "Dore aho tuba imbere yawe hatubera hato. Noneho turakwinginze, reka tujye kuri Yorodani, buri wese akureho igiti twiyubakire aho kuba." Aremera ati: "Nimugende." Uwo munsi abana bigaga ngo bazabe abakozi b'Imana. Elisa umuhanuzi yabigishirizaga mu gisengero gishaje cyane kandi kitabakwiriye rwose. Maze abo bana binginga umuhanuzi ati: "Reka tujye kuri Yorodani, buri wese akureho igiti twiyubakire aho kuba." Mwuka w'Imana yari yuzuye muri bo, maze bifuza gufatanya, ndetse n'umuhanuzi arabaherekeza. Imana ishimwe cyane. Uwo Mwuka w'Imana yadutumye ngo mwese muri hano, buri wese yemere kuduha nibura itafari rimwe twiyubakira aho guteranira hadukwiriye. Hareruya! Amen. Hareruya! Amen. Yesu abagirire neza cyane. Amena. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Igihe abantu bose bavugaga yo bazatanga ku nyubako y'urusengero rushya, nanjye Mwuka w'Imana yambwiye ko nzatanga 500,000. None kubera ko nayabona, ndabinginze cyane ngo mudutere inkunga, tubone ayo dutanga, twiyubakire inzu y'Imana tuzajya duteraniramo. Bibiliya iravuga iki muri Luka igice cya 9, umurongo wa 48? Yesu arababwira ati: "Uwemereye umwana muto mu izina ryanjye, ni njye aba yemeye, kandi unyemera aba yemeye n'uwantumye." Nibyo rwose. Yesu yarongera aravuga muri Matayo igice cya 10, umurongo wa 42: "Kandi uzanywesha umwe muri aba bana bato ku gacuma k'amazi akonje gusa, ndababwira ukuri yuko atazabura ingororano ye." Mbese wishimiye kuduha nibura itafari rimwe ngo twiyubakire aho guteranira hadukwiriye? Shyira ikiganza hejuru maze dusenge. Data twese uri mu ijuru, Mana y'urukundo n'icyubahiro, aba bantu baha umugisha ndetse n'ingororano nyinshi cyane mu izina rya Yesu, amen.